Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana. Igice cya mbere. Yesu Kristo ari we jambo ry'Imana ahinduka umuntu. Mbere na mbere hariho jambo. Jambo yahoranye n'Imana kandi jambo yari Imana. Uwo yahoranye n'Imana mbere na mbere. Ibintu byose ni we wabiremye. Ndetse mu byaremwe byose nta na kimwe kitaremwe nawe. Muri we harimo ubugingo. Kandi ubwo bugingo bwari umucyo w'abantu. Uwo mucyo uvira mu mwijima. Ariko umwijima ni wawumenye. Hariho umuntu watumwe n'Imana witwaga Yohana. Uwo yazanywe no guhamya iby'umucyo ngo atume bose bizera. Icyakora uwo si uwo mucyo, ahubwo ni wahamije ibyawo. Uwo mucyo ni we mucyo nyakuri. Kandi ubwo nibwo yatangiraga kuza mu isi ngo amurikire umuntu wese. Yari mu isi ndetse ni we wayiremye. Nyamara ab'isi ntibamumenye. Yaje mu bye ariko abe ntibamwemera. Icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye. Yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Jambo yabaye umuntu abana natwe. Tubona ubwiza bwe busa n'ubw'umwana w'ikinege wa se, yuzuye ubuntu n'ukuri. Yohana yahamije iby'uwo avuga yeruye ati, uwo ni we navuze nti uzaza hanyuma ni wunduta, kuko yahozeho narabaho. Kandi bimwuzuye akaba ari byo twahayeho twese. Ni ubuntu bukurikira ubundi, kuko amategeko yatanzwe na Mose, ariko ubuntu n'ukuri byo byazanywe na Yesu Kristo. Uhereye kera kose nta muntu wigeze kubona Imana, ahubwo umwana w'ikinege uri mu gituza cya se ni we wayimenyekanishije. Abayuda basobanuza Yohana umubatizo uwo ari we. Ibi ni byo Yohana yahamije. Ubwo Abayuda bamutumaga abatambyi n'Abalewi bazanywe i Yerusalemu no kumubaza bati, uri nde? Nuko ntiyabahisha ukuri, ahubwo araberurira ati, singiye Kristo. Nuko baramubaza bati, tubwire, uri Eliya? Nawe ati, sindi we. Bati, uri wa muhanuzi? Arabasubiza ati, oya. Baramubaza bati, none se uri nde ngo dusubize abadutumye? Wowe wiyita nde? Ati, ndi ijwi ry'urangururira mu butayu ngo nimugorore inzira y'Uwiteka, nk'uko umuhanuzi Yesaya yabivuze. Abari batumwe bari abafarisayo, nuko baramubaza bati, none ubatiriza iki? Kutari Kristo, nube na Eliya, nube na wa muhanuzi? Yohana arabasubiza ati, njye ndabatirisha amazi, ariko muri mwe hahagaze uwo mutaramenya. Uwo ni unsimbura, kandi nibinkwire gupfundura udushumi tw'inkweto ze. Ibyo byabereye i Betaniya hakurya ya Yorodani, aho Yohana yabatirizaga. Yohana yita Yesu umwana w'intama w'Imana. Bukeye bwaho abona Yesu aza ahari, aravuga ati, nguyu umwana w'intama w'Imana ukuraho ibyaha by'abari mu isi. Uyu ni we navuze nti nyuma yanjye hazaza umugabo unduta ubukuru, kuko yahozeho narabaho. Icyakora sinari muzi, ariko kugira ngo yerekwe Abisirayeli nicyo cyatumye nza mbatirisha amazi. Kandi Yohana arahamya ati, nabonye umwuka amanuka ava mu ijuru asa n'inuma atinda kuri we. Icyakora sinari muzi keretse yuko yantumye kubatirisha amazi yambwiye iti, uzabona umwuka amanukira akagwa kuri we, uwo ni we ubatirisha umwuka wera. Nanjye mbibonye mpamya yuko wari umwana w'Imana. Andereya na Simoni bakurikira Yesu. Bukeye bwaho Yohana yongera guhagarara n'abigishwa be babiri, yitegereza Yesu agenda, aravuga ati, nguyu umwana w'intama w'Imana. Abo bigishwa bombi bumvise avuze atyo bakurikira Yesu. Yesu arahindukira abona bamukurikiye, arababaza ati, murashaka iki? Baramusubiza bati, Rabi, risobanurwa ngo mwigisha. Ucumbitse he? Arababwira ati, nimuze murahabona. Barajyana babona hacumbitse, hari nk'isaha cumi. Bahera ko bamarana nawo mwanya burira. Andereya mwene se wa Simoni Petero yari umwe muri abo babiri bumvise Yohana bagakurikira Yesu. Abanza kubona mwene se Simoni aramubwira ati, twabonye Mesiya.
risobanurwa ngo Kristo amuzanira Yesu nawe aramwitegereza aramubwira ati uri Simoni mwene Yona uzitwa Kefa risobanurwa ngo ibuye Filipo na Natanayeli bakurikira Yesu bukeye bwaho Yesu ashaka kujya i Galilaya abona Filipo aramubwira ati nkurikira Filipo yari uw'i Betisayida mudugudu iwabo wa Andereya na Petero Filipo abona Natanayeli aramubwira ati uwo Mose yanditse mu mategeko n'abahanuzi bakamwandika twamubonye ni Yesu mwene Yosefu w'i Nazareti Natanayeli aramubaza ati mbese i Nazareti hari cyiza cyahaturuka Filipo aramusubiza ati ngwino urebe Yesu abona Natanayeli azahari amuvuga ati dore umwisirayeli nyakuru udafite uburiganya Natanayeli aramubaza ati wamenyeye he Yesu aramusubiza ati Filipo ataraguhamagara ubwo wari munsi y'umutini nakubonye Natanayeli aramusubiza ati Rabi uri umwana w'Imana koko ni wowe mwami w'Abisirayeli Yesu aramusubiza ati mbese wijejwe nuko nakubwiye yuko nakubonye uri munsi y'umutini uzabona ibiruta ibyo kandi arongera aramubwira ati nukuri nukuri ndababwira yuko muzabona ijuru rikingutse abamarayika b'Imana bazamuka bavuye ku mwana w'umuntu bakamumanukiraho